Benshi iyi ntambara ntibayizi, ariko nyamara mu bice byabanje twabonye Enzo Ferrari, nyir'uruganda rwa Ferrari, tubona na Ferruccio Lamborghini watangije uruganda rwa Lamborghini. Bari abagabo bose bahambaye, ariko byaje guteza intambara hagati y'inganda zabo bitewe n'uko buri umwe yashakaga kwerekana ko ari we urenze. Ni Joe West Entertainment, tubahaye ikaze. Amateka y'imodoka yatangiye ahagana mu mpera z'imyaka y'1800. Abantu batangiye gukoresha moteri aho gukoresha amafarashi. Mu mwaka w'1886, Carl Benz yakoze imodoka ya mbere ifite moteri y'imbere. Nyuma yaho isi yose yatangiye kwihuta, buri gihugu kigira uruhare mu guhanga ibishya. Uko imyaka yagendaga ihita, imodoka zavaga ku bintu bisekeje bijya ku bikorwa bifite ubwenge. Byabaye ibisubizo by'ubukungu, ibikoresho by'urugendo, ariko nanone biba n'imyambaro y'ubuhanga n'icyubahiro. Ku bantu bamwe, imodoka ntizari izo kugenda, zari inzozi. Mu Butaliyani, inzozi z'imodoka zaje gufata isura y'intambara. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe intambara yabaye hagati ya Ferrari na Lamborghini. Izo zose zari inganda zo mu Butaliyani kuva mu mwaka w'1947 kugeza na n'ubu. Abantu benshi ntabwo bazi inkomoko y'iyi ntambara, ndetse hari n'abatazi ko iyo ntambara ibaho. Abantu bose bazi Ferrari na Lamborghini nk'imodoka zihenze gusa, nta kindi babiziho. Rero ntuze gucikwa n'ibyo twabateguriye uyu munsi kuri Joe West Entertainment. Mbere y'uko tuvuga aho iyo ntambara nyirizina yatangiriye, reka duhere gato ku mateka ya Ferrari na Lamborghini. Mu mwaka w'1947, Enzo Ferrari yatangiye gukora imodoka yari yifuza gukoresha mu marushanwa, imodoka z'amabengeza n'umuvuduko utagira uko usa. Uruganda Ferrari rwatangiye gukora imodoka zihenze zikoreshwa mu marushanwa ya Formula 1 ndetse no ku bantu bari bafite amafaranga yo gutunga. Uyu Enzo Ferrari ntiyifuzaga gusa kugurisha imodoka, ahubwo yashakaga kwerekana ko ari we wenyine ushoboye gukora imodoka ya mbere ku isi. Yaranzwe n'ubwirasi, ubuhanga n'icyerekezo gishingiye ku kurwana intambara yo mu muhanda ndetse n'amarushanwa y'imodoka. Niyo mpamvu iyo waguraga Ferrari waguraga igitinyiro. Naho Ferruccio Lamborghini we yaturutse mu mirima y'ubuhinzi. Yakuze akunda imashini, atangira gukora amatracteri mu mwaka w'1948. Ayo matracteri yamuhaye ubutunzi bwinshi, ariko umutima we wari uwo gutunga imodoka zihenze ku isi, aribyo byatumye akora imodoka ya Lamborghini tuzi ubu ngubu. Amateka yimbitse ya Ferrari na Lamborghini wayasanga hano kuri Joyce Entertainment. Muri video yacu iheruka twagaragaje neza uko abagabo bombi, nubwo bakomokaga mu miryango y'abakene, batangiye inzozi zabo kugeza babaye mu bantu b'ibikomerezwa ku isi. Amazina yabo yanditswe mu mateka nk'abahinduye burundu isura y'imodoka zihenze. Noneho reka twinjire mu isi y'intambara hagati ya Ferrari na Lamborghini. Ese iyi ntambara yatangiriye he? Ni iki cyayiteye? Ese ubundi iyo ntambara igeze he ubu ngubu? Byose byatangiye mu mwaka w'1963, aho Ferruccio Lamborghini yari amaze kuba umukire ukomeye kubera uruganda rwe rukora imashini z'ubuhinzi. Yakundaga imodoka zihambaye, ari nayo mpamvu yari yaraguze Ferrari ebyiri zitandukanye, ariko ibyo byishimo byaje guhinduka umujinya. Izo Ferrari zakomeje kugira ibibazo bya tekinike, by'umwihariko embrayage yangirika vuba, bigatuma imodoka idakora neza. Ferruccio wari umuhanga mu by'imashini yasanze ikibazo ari uko Ferrari yakoreshaga imodoka zifite moteri nziza ariko zikagira ibice bitameze neza nka embrayage yakoreshwaga mu mashini z'ubuhinzi. Ferruccio yaketse ko ari ikibazo cy'iyi sosiyete yirengagiza ubuziranenge, maze yegera Enzo Ferrari amugira inama yo kunoza igishushanyo cy'imodoka, anamusaba ko yatekereza ku buryo imodoka ze zakoreshwa mu buryo buhambaye nk'uko yari yarabikoze ku mashini z'ubuhinzi. Intambara nyirizina yatangiriye hano kubera ko Enzo Ferrari ntiyakiriye inama neza. Yasuzuguye Ferruccio Lamborghini, amubwira ngo: "Garukira mu buhinzi bwawe n'amatara yawe y'amatracteri." Iryo jambo ryamuciye intege riranamubabaza cyane. rinamwubakamo imbaraga nshya. Ferruccio yahise afata icyemezo muri uwo mwaka w'1963, atangiza Automobile Lamborghini. Ati: "Nzakora imodoka iruta Ferrari." Icyakurikiyeho ni intambara ndetse y'ubuhanga, guhatanira isoko no kwiyereka isi yose. Igihe uruganda rwa Lamborghini rwatangiye gukora imodoka, Ferrari yari yafashe isoko mu ruganda rw'imodoka z'amarushanwa, yibanda ku muvuduko no ku mikorere isumba y'abandi. Icyo gihe uruganda rwakoraga imodoka nke ariko zihenze, zigenewe abakunda amarushanwa. Mwaka w'1963, Ferruccio Lamborghini atangira uruganda Automobile Lamborghini i Sant'Agata i Bolognese. Yari atandukanye cyane na Enzo Ferrari, ko we yibandaga ku bwiza bw'imodoka, imodoka zifite imbaraga kandi zoroshye kuzitwara ugereranyije n'imodoka z'amarushanwa. Imodoka ye ya mbere, Lamborghini 350 GT, yasohotse mu mwaka w'1964. Yari ifite moteri ya V12 itangira itanga umuriro wa 280. Hakozwe hafi Lamborghini 120 gusa. Yahise ikurura abakiriya bashaka uburanga n'umuvuduko bitabangamira umudendezo wo gutwara, bivuze ko kuzitwara byari byoroshye. Aha niho urugamba rwatangiye. Lamborghini yahatanye n'uruganda rwari rumaze imyaka 16 ku isoko. Muri iyi myaka y'1963 kugeza mu mwaka w'1974, Ferrari yarushijeho kwaguka, isohora moteri z'ubuhanga buhanitse nka Ferrari 250 mwaka w'1962 kugeza mu mwaka w'1964, imwe mu modoka zihenze cyane zigeze gukorwa. Muri ubu bwoko hakozwe Ferrari 36 gusa, ifite agaciro kagera ku madolari miliyoni 70 z'ubu. Ni amafaranga menshi cyane. Yari iy'amarushanwa, ifite moteri ya V12, kandi niyo Ferrari yashinzeho izina ryayo. Ferrari Dino 246 GT mu mwaka w'1969 yakozwe nk'iyoroheje kurusha izindi za Ferrari, ariko ifite umwihariko, uburyo bw'imodoka yo mu muhanda yinjira mu isoko ryo hagati. Lamborghini nawe ntiyicaye. Lamborghini Miura mu mwaka w'1965 kugeza mu mwaka w'1973 yiswe imodoka ya mbere ya supercar ku isi kubera moteri yayo ya V12 ishyizwe hagati. Hakozwe 764, ifite 350 kugeza kuri 385 horsepower, kandi niyo yaciye ibintu ku isi hose. Icyo gihe yaguraga hafi amadolari 20,000, bingana n'180,000 muri iki gihe. Lamborghini Countach, mwaka w'1974, yari imodoka ifite igishushanyo kitigeze kubaho mbere: imiryango ifunguka hejuru, imbaraga zidasanzwe, ndetse igaragaza ahazaza y'imodoka. Kandi hakozwe Lamborghini z'ubwo bwoko zirenga 2000 kugeza mu mwaka w'1990. Countach yacengeye mu muco, mu binyamakuru, mu mafoto no mu nzozi z'abakunzi b'imodoka. Ubusumbane bwabo muri iki gihe: Ferrari yakoraga imodoka zo mu marushanwa n'izo mu muhanda, kandi yari ifite izina ry'ubutwari no gutsinda. Lamborghini we yagaragazaga igishya, ubwiza n'umutuzo. Niyo mpamvu abari barananiwe gutwara Ferrari bakundaga Miura na Countach za Lamborghini. Mu bijyanye n'ubucuruzi, Ferrari yagurishaga imodoka nke cyane ariko zikungahaye ku isoko ry'amarushanwa. Lamborghini we yashyiraga mbere ubwiza no gufasha gutwara yisanzuye. Lamborghini yari amaze kwandika izina rikomeye ku isi yose binyuze mu buhanga bwe bwo gukora imodoka zidasanzwe nka Miura na Countach. Ibihe by'ubukungu ntibyaje kumworohera. Mu itangira cyangwa mu ntangiriro z'umwaka w'1970, isi yahuye n'ihungabana rikomeye ry'ibikomoka kuri peteroli. Imodoka za Lamborghini zari zisizweho gukoresha esanse nyinshi cyane zatangiye kubura abakiriya, kuko abantu benshi bari batangiye gushaka imodoka zorohereza ubukungu. Muri icyo gihe kandi isoko ry'imodoka ryatangiye guhinduka vuba cyane. Guhatana na Ferrari ndetse n'abandi bakora imodoka zihenze bikomeza kugorana. Ferruccio we wari waratangiye kugabanya uruhare rwe mu ruganda mu mwaka w'1972, yagurishije 51% by'imigabane ye ku bashoramari bo muri Switzerland. Nyuma gato, mu mwaka w'1980, yahisemo kugurisha imigabane yose yari asigaje, ahita yivana burundu mu rugamba yari yarashinze ku nzozi ze. Uruganda rwa Automobile Lamborghini rwaragurishijwe kujya mu maboko atandukanye mu bihe bitandukanye, harimo Chrysler mu mwaka w'1947, Indonesia Mega Tech Group. Izina Lamborghini ryakomeje kubaho nk'ikimenyetso cy'igitinyiro, ubudahangarwa n'amahitamo ya nyuma y'abakunda imodoka zihenze kandi zifite igitinyiro. Ferruccio yari yivanye mu ruganda, ariko ubuhanga bwe, ubushake n'ubushotoranyi bwe nibyo byashinze ishingiro rya Lamborghini, ndetse nibyo byatumye Ferrari atongera kwifata nk'aho nta n'umwe wamuhangara. Intambara hagati ya Ferrari na Lamborghini si intambara y'imodoka gusa, ni intambara y'inzozi z'abagabo babiri bari bavukiye mu miryango yoroheje, ariko bahuje inzozi zo gukora imodoka zitazibagirana. Ni intambara y'umurava, aho buri wese yashakaga kwerekana ko ari we ushoboye gukora imodoka yihuta kurusha izindi, irabagirana kurusha izindi, kandi ikundwa n'isi kurusha izindi. Ubu Ferrari na Lamborghini ntibitana ba mwana, ariko buri imwe ikora uko ishoboye ngo itsinde mu isoko ry'isi. Ibyo bituma buri mwaka hari imodoka nshya, design nshya n'uburyo bushya bwo gutuma abakiriya bumva ko baguze igitangaza. Kutumvikana kwa Ferrari na Lamborghini byakomeje mu bakiriya babo, aho buri wese yumva ko ari we waguze imodoka y'igitangaza kugeza na n'ubu. Ura subscribe kuri Joe West Entertainment kugira ngo tuzahure ubutaha, aho tuzavuga ibyihishe inyuma ya brand nka Louis Vuitton ndetse na Gucci. Yari Ishimwe Joel, ndabashimiye.